yatumye tubararika namwe ngo muze dufatikanye gushima Imana. Iki nico catumye tufatikanya namwe. Twasomye ririya jambo riri muri Zaburi muri kiriya gice cy'ijana na gatatu. Ntabwo ngiye kuja mu mateka ya Dawidi kuko sinjewe mwigisha w'ijambo. Kandi mu byukuri nawe araza kurikoraho cangwe aje aho umwuka mwohereza. Ariko icy'ingenzi n'umwebwe mwese muzi ikigenderewe uyu mugoroba cyangwa se muri iki giterane cyose twari dufite. Muri iki giterane twifuje gushima Imana ku myaka irindwi iri torero rimaze ritangijwe kuri uyu musozi. Hari ku itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2015. Nibwo bamwe bari bahari cyo gihe igituma mvuga ngo bamwe nuko ngiye ubwanje nari ntara babamo, ariko abandi bari bahari bari bayobowe na Pastor Foto, benshi mwarabibonye cyangwa se mwaratangizanyije akabana n'abandi bakozi b'Imana mu ba Pastor William twari tumaze kuvuga cyo gihe bari bataraba pastori, n'abandi benshi turi kumwe nabo hano kina mama yarabarimo ngira ngo n'abandi bakeya baraha muri hari ba Aline nyamubyeyi. Nta mpamvu yo kugenda tuvuga izina ry'umuntu, ariko bari bakiri bakeye bagira iryo yerekwa kugira ngo babashe gutangira umurimo w'Imana bishingikirije ibintu nka bibiri cyane bikomeye kugira ngo bakomeze ikintu cyitwa parole authentique cyangwa se ijambo ry'umwimerere mu itorero. Iyo niyo vision ya mbere nyamukuru. Iya kabiri ni ukugaragaza Kristo mu isi. Aho mwumva nimba muza mubona mu izina ryacu harimo ijambo rivuga ngo come and see. Nimuze murebe. Kugeza igihe abantu bose bazajya bavuga ngo abatarabona Kristo n'abataramwumva n'abataramumenya, nimuze hano mubashe kubibona neza, mubashe kubyumva neza. Ngizo izari intego baratangira. Mu by'ukuri ntabwo byari biboroheye. Twatangiriye mu itorero rya Four Square paruwase yitwa The Bridge, hano haruguru aho abunyine hakorera itorero ryaho zari inkuge ryitwa Goshen. Hari ahantu hadutije ibintu byinshi barabyibuka ba Diacre Biregeya. Bunyine turi mu maparuwase abiri ariko icyo gihe yari imwe. Hanyuma yigiye kigufi icyatumye mpagurutsa aba ni mu izina ry'abandi bene data bose bo muri Zion. Ntabwo twese twahaguruka hano. Babwire mu ncamake iby'ubutwari bakoze. Basengeye igihe kigufi cyane. Ariko abagabo bari bahari baravugana ngo ntitwakomeza gusenga umugoroba mu ikanisa tutisanzuramo. Abantu bazajya barepeta gute? Ese nitwokena gukora amasengesho? Ese nitwo dukora ibiterane bya nimugoroba gusa? Nta materano mu gitondo? Nimureke dushake ikibanza. Baremezanya mu buryo bwihuse, bashakisha ikibanza, barakibona hariya haruguru. Umunsi babona ikibanza barashikura. Cari gisambu. Cari gishanga mu mazi. Nubwo abenshi mwahabonye hamaze kumuka, ariko natwe twahageze ari amazi. Hanyuma muri icyo gihe nibwo twagiye tuzana abapasiteri kugira ngo turajoininga dufatikanya n'abandi. Ubwo batangira gusengera ku musozi. Ku musozi nivuga ngo ku musozi hari ishyamba turatemura gusa abantu bakaza bicaraho. Izuba ryava bamwe bikananirana bakagenda. Imvura yaba nyinshiho bigacika bakagenda. Twirirwaga muri salongo ya buri munsi. Ibi ngibi bivuga ndimo ndabivuga mu ncamake. Hari filme documentaire tuzabibatumira vuba ahangaha tugiye gutaha uru rusengero. Uracyari muri shanti. Cyatumye tutabivuga ngo tugende tubabwira n'amaye menshi. Hariho umunsi nyirizina wabyo. Tuzongera tubibatumire neza muze mumenye n'icyo byagiye bidutwara cyangwa se garama byagiye bitwara itorero. Rero ibyo ngibyo ntimubitegereze, ni iby'uwo munsi wihariye ku bw'uwo munsi. Hanyuma rero twagendaga dushinga icyuma kimwe, igiti kimwe, tugashiraho sharpanti imwe, ukwezi kugashira tugasakara amabati icumi, abantu bakaza bayihindiramo kugeza amabati igisenge cyuzuye hano mu mbavu haruzura kugeza dukinze itorero. Amen. Kandi ibyo mu by'ukuri
igituma mbabwira gutyo izo ni imbaraga z'Imana ariko zakoreye muri aba bakozi b'Imana hamwe n'abagenzi babo bahagarariye hano nibo babikoze gutyo nta ba sponsor twigeze tugira kuva ico gihe cyose aba sponsor bacu yari Kristo cyangwa se Imana iciye mu bakristo bacu abene data twakoranaga umurimo w'Imana uko abenshi muri twe gwicoge twa turaba pastor hanyuma nanone twakomeje kuharimbisha kugeza igihe mubizi abenshi bahabonye iba sale nziza igera ku rwego rwo gukodeshwa igakorerwamo ibirori bitandukanye cyangwa se abandi bantu amatorero akaza kudutira sale bakayakoreramo ibirori bakayakoreramo amateraniro bakayakoreramo ibiterane ndabyibuka cyane mu byukuri hari bene data baje kwadutira bakavuga ngo nimwe mufite kanisa rinini kandi ryiza twohakorera fundraising kugira ngo natwe twubaka yacu makanisa amakanisa agera kuri atatu yahakoreye ibyo bikorwa kandi mu byukuri bahakuye umusaruro ukomeye mwiza n'ubu nyine bari mu matorero nabo bubatse hanyuma rero ngere ku ntambara nkazingahe twahuye nazo hariya haruguru kandi mu byukuri sindi mu neza na amashimwe Imana yumva n'ubuhamya amashimwe yo twari yatanze ariko n'ubuhamya twakeneye ngo namwe mubashe kubwumva nyuma y'igihe kigufi cyane tumaze tutaruzuza neza ngo dukinge ngo dukore dusukure dukoremo za podium tudekore kanisa haje kwaduka imvururu z'umwe mu baturanyi b'itorero umwe gusa atumerera nabi aradusakuriza aduteza ibibazo mwa bantu b'Imana mwe umuntu wese utabizi n'utaruhari muri ico gihe uretse n'abantu guhera kuri bari abagabo bashitsi ico gihe yaratarazi ndagira ngo ariko ayo makuru arayazi abantu bose twabanaga aha muri kino gihugu bari bazi ko muri Zion habaho ico kibazo gikomeye cy'umuturanyi wagiraga ikibazo ntekereza kuko twe twibwiraga ko ari satani irimo imukoresha kugeza ubu ngubu nibwo rimwe na rimwe turi mu gutahura turaza kubyumva wenda ko bwari ubushake bw'Imana kuko mu byukuri naratangaye inzira z'Imana dushobora kuzitegerereza hano ariko zigaturuka hano dushobora kuzitegerereza kuzuba ariko zikaza mu mwijima dushobora kuzitegerereza mu mvura ariko zikaza mu muco mwiza cyane Bwana Yesu asifiwe sana icyo ndacyo ndagitekereje kandi numva kirakomeye hanyuma uwo muturanye twubatse ahari nibo twari dufatanye gutya twubatse ahari nta kibazo yaduteje mu kubaka kugeza turangije kugeza dutangiye gutarama ariko kanisa rimaze gufata nyine rimaze kurema ibitaramo bikomeye amaze arahaguruka ku buryo tutabaga tukiririmba nubwo twaririmba indirimbo iciriritse nubwo umuriro woba wagiye mu bitekerezo byo bintu akazana n'umuryango wiwe yagira umwana w'umukobwa n'umugabo we bakazana n'amabuye bagakubita ku mwango ngo twababujije amahoro bakaza bikorera amaboko zaba ngombwa bakinjira mu rusengero uko gani mu gihe ba telefonye abo bagomba kwiyambaza bakababura ariko biyambaje inshuro nyinshi inzego zitandukanye singiye kuzivuga zifite ubushobozi bwo gufunga baradufunze inshuro ndashobora kumenya hano mu mwanya twagombye kubisubiramo dusanga amakasho twagiyemo jewe narayemo n'ayandi twagiyemo tukirirwamo n'ayandi twicayemo amasaha makeya ntabwo abarika ba refera bigeze kudusura bakaza baturangiriza mu tudirisha ahantu duhamze iriya muri puriso baje kudusura bakaza baturangiriza mu tudirisha ariyo dufungiwe kubera uwo muntu tukabura n'umwaka ukarenda ushira agatsindwa ariko ntaceceke kugeza ku gihe byabaye birebire batafunga umuntu bagafunga ibikoresho tuhanyagirwa amafaranga atabarika turasenga Imana twiyambaza abayumbe n'abapastori twiyambaza abakristo bene data bose bo kuri ino misozi dukora amahuduma y'itorero yo mu ikanisa dukora amahuduma yo mu butayu ku misozi turiyambaza abantu benshi barasenga ariko iyo ntambara yanga gushira nihuse cyane kugeza ku kintu kimwe cyatumye mbabwira ngo inzira z'Imana zishobora guturuka hanga hamwe mukagira ngo wenda ziraturuka ahandi twigeze kuja mu butayu hano hari abamama twajanye n'abandi bagabo bayumbe tuja mu butayu hari ya masayini kubereka ikibazo ngo tugereyo Imana iratuganiriza itubwambo ryiza iratubwira ngo ikibazo mwari mufite kijanye n'umutekano hari ya kwitorero ndakirangije bidasubirwaho ndi Imana
muzocibuka gusa mu mateka Bwana sifiwe Hanyuma nyuma y'ibyo turaza natwe tubibwira itorero abari basigaye turabibabwira mu rusengero nabo baranezerwa twebwe mu mitima twibwira uko birashoboka kuko uyu muturanyi wacu n'umuntu umukiri ufite amazu menshi wenda agiye kwimuka cyangwa se agiye kuza mu itorero akizwe avuge ngo noneho ahubwo tugiye kuza dufatikanya gusirimba no kubwiriza niko twibwiye muri twebwe ngo dushike turashime Imana hari mu kwezi kw'icenda mu 2019 ngo habe mu kwezi kw'icumi twakira umuvugabutumwa na iwe ari aha hafi ni bishop witwa Joseph Semuhanuka mu gatatu turamubwira ngo nadufashe dufatikanye twese gusenga nkuko bisanzwe turasenga turakukubira ariko gatwebwe dufite morale bene rya gitangaza ariko tukabona uwacu iwe ni nkaho tutari kumwe ngo agera ngo reka mbibabwire nanone nimushaka ntimukongere kuntumira aravuga ngo Imana irambwiye ngo ikisi ikibanza cyanyu mugikunde cyangwa mureke mufite ikibanza cy'izi Imana yabategurira ariko si kingiki yeme mwa bantu b'Imana nimutekereze namwe izo bintu Imana natubwiye ngo cyakibazo mwari mfite hari ahantu twarahakundaga urukundo bene rwa rundi mutatomenye ukuntu abivuga kandi gituma nuko twari dusa n'abamaze gushora mu tuntu nyine ukabona mwakagize neza kuvuga ngo muzosubire mutangirire kuri sufuri n'uburyo abantu bacumukuye n'uburyo abantu batesetse tukumva biduteye ubwoba ngo avuge iryo jambo sinababwira abantu bose bama bumva kuko bakebwe abantu tukavuga ngo none yavangiwe abantu kuvuga ngo bijane urusako rurarangiye mugize amahoro iri kanisa si iryanyu mwumva ibyo bintu kubigereranya uburyo Imana izivuga nuko abantu batangiraga kubyibazaho ariko ubwo ni mu kwezi kw'icumi ngo waje kuba mu kwezi kwa cumi na kabiri nibwo baje mu gitondo batadutumyeho twari duheruka gukorana amasezerano muri leta meza yanditswe batubwira urukuta dusenya kugira ngo turwigize hino dusubire twubake urundi kugira ngo dutandukane dusigeho inzira nziza tubikorera tubishoramo amafaranga menshi ndetse ku buryo bamwe baravuze ngo aho kugira ngo twubake dushore ayo mafaranga iyo twimutse tujye gushaka ahandi ariko ukama wumva nti ibintu bidashoboka dushoramo ayo mafaranga bamabanza barareka turayashora turacubaka cagikuta turagifunga turacuzuza badutegeka gukora umureko mwiza wa kijambere turawukora kugira ngo hatagira amazi azorenga iwacu parcelle yacu ngo ajiwe abana umunsi ngira ngo twabyujuje tutarasiba n'icumweru kimwe bikiri bishasha babandi badusinyishije ntituzi uko bazagenze na wa muturanyi ntituzi icyo yabahaye ntimukitubaze ntitwari duhari habe no gusubira kutwandikira message kuko bageze baduhamagara cyangwa bakatwandikira tukabasangayo bazana n'ibyuma amashenyi n'amahama n'ibindi tutomenya bariko bakoresha ukazugira ngo ni inkuba zihaye zikubita mu gitondo saa mbiri nari narayemo ndi gusenga ndushima Imana ndazinduka mba nkuburyo ihuka mu gitondo numva barampamagaye ati kanisa ryasenga ndaza iwacu yaregeye ku mukazi turamuhamagara abandi bantu baraho abandi bo kera bikoreye amaboko babandi zambaraga wa zambaraga kera zari zatangiye kuza amarira yari aho hantu y'ababyeyi b'abamama n'abapapa ubwo pasiteri Ntigonza atarwaye pressure iwe wabibonaga kandi ari umurwayi iwe wabyitegerezaga uko bahaye babikora ubwo atarwaye pressure wenda ngo ahasige ubuzima Imana iracyamukunze nuko twaraje turi nkanca muri polisi nababwira bakama bandeba gutya yewe abantu ko barasenyika n'isahani sinzi nimba ari muragwa wahansanze muragwa ni wahansanze muri polisi mpaye mbabwira bakande habi ngo ngabe banze ugenze cyo gutanga raporo hari bandike ndatanga raporo nimubanze mutabare hari yari tarashira ryose ngo yaye ngo tubanze twandike twitonde baritonda nyina bakora izo bakora barabirangiza baragenda bari kwa bomora idirisha bakaritekera mu modoka babomora urugi bakarutekera mu modoka mukanya nkiri tukiri muri polisi n'uyu mugabo tubona baratambutse dore ngabariya batwaye n'ibintu zacu ngo singaho ngo turabona ari modokari y'abantu bakuru nuko abo ngabo baba baratunaniye turagaruka twe tuje gufatikanya n'abandi gakurira no gusahura ibintu byabyangirika nuko turaza kuri uwo munsi wari umwijima kuri Zion uwo munsi wari umwijima no ku bakristu bose cyangwa se abakunzi bacu reka tubivuge gutyo kuko abantu barize saba Zion gusa
ababibonye bose abanyakenya nibo babaye aba mbere kurira mu mwanya mutoya pasiteri n'umuhamya bari bamaze gukora liste y'abantu barenga 47 b'abanyakenya babaturanye hariya banditse basinye bamenye ko wa muntu yababesheye akabakorera signature mu mazina yabo kandi ari ibinyoma noneho bababazwa n'ukuntu ngo yirukanye imana iwabo ibyago bagiraga aho ngaho ngo byari byarashize bimazwe n'imana none wirukanye imana ku mugaragaro tubireba bama bacumbika iwiwe ku muryango ngo keretse ntasohoka baramutwika nitwe twagumye guhosha twarwo dusigara tuja kwa chifu bakaduhunga twashiriya ruguru ku bundi buyobozi bakaduhunga kuko bazi ko dufite igihe abo banyakenya bavuga ngo tuzohakikisha ko turyubatse twenyine ariko muguma aba bagabo nabandi bagabo bitorero baravuga ati ibi bintu nta kindi kintu bihaye bihigana impanga y'umuntu nituguma guhata hano ejo bundi kizakurikiraho noneho ntibazabura uwo bamena umutwe none rero nimureke tuhave twama tutangira kwirukanka ku misozi gushaka iyo tusha tudafite habe n'urushiringi mu mupfuko dutangira kwirukanka bya no hino duhereriye hepfo za maji tukajiriya ruguru haja za rineti tukaja hehe twaje kugera hano mu ijoro nko mu hafi sambiri kasambiri z'ijoro undi uwo mudamu twari ducumbikiye hari yatwereka inshuti ye ngo nimuze aje kutwereka ikibanza afite hano hepfo tukamanuka tuzi ngo wenda ni nk'hariya hafi no kwa pasiteri William hariya hafi noneho tubona turatambutse ko turajahe nimuze gusa ko turajahe kandi hano hari akiri ishamba tubona neza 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 turiste mu gishanga nari kumbwira ati muze dusubireyo moje dusubireyo uko ko murabona iri ni kanisa tukaya duhiga hano atari kindi kintu dushaka uko turahiga kanisa hano nuko ariko imana hereza umugisha pasiteri Jonas Ntigonze amadukomeza ya amavuga ngo ikindi cyo kibanza nyine ubwo ga muri iyo joriwe tutatunahabona mu byukuri pasiteri William n'ubundi nti twari kumwe yari mu isafari ico gihe twari kumwe n'uyu mugabo na pasiteri Nuko muna pas bano ba pasteri bande bombi ndagira ngo sinzi niba harundi twari kumwe muri bene data ba Kristo nuko turazamuka mu gitondo tureka dupfe kujana ba Kristo nabo barebe turabahakanira gute turaza noneho ngo bashike barahabona bamaze kuhabona bamwe barahashima abandi bakamba tubwira tuzobafasha kubaka ariko ikintu cyo kuvuga ngo tuzosubira tumanuka ino ntibishoboka ariko kubakaho tuzobatererana ariko kuvuga ngo tuzotuviriya ngo turushangahe ngo ni mwikanisa dusize amakanisa angana kurya iriya ruguru menshi tuzobafasha mwubake ndababwiza ukuri yuko kuva uwo munsi kugeza none nta muntu n'umwe wigeze acika intege abantu bakure tugira n'abasheko ba Aline n'abasekereteri n'abasheko nibo bantu bagira ndagira ngo umwete kuturusha twebwe ba hafi tibigeze bacika intege n'umunsi n'umwe turamasha turaza twatangiriye hariya ntibizakunda tubona kwimukira muri iki ngiki tuvugana nabo mari kuvugana turumvikana amafaranga y'ukwezi kumwe turayabona turayatanga turubaka twagiye kuja kugera mu mezi makeya cyane makeya mu by'ukuri nk'amezi none kabiri twadusengeraga hanze kwa pasiteri Ntigonza mu gipango hanze abantu benshi barabizi niho twateraniraga kuri bene rya zuba abantu bazakurikirana iyo filme imitegurwa muzabibona mubona amafoto mubone n'utuvideo twaho hantu mubone n'uburyo bwose kanisa ryari rimeze n'ukuntu barisenye n'ukuntu twatangiye hano hakiri mu gisambu ibyo zose muzabibona hanyuma Imana iradufasha turubaka buke ariko bwiza hariya haruguru twagiraga igisenge cy'imbaho ngo tuze hano dukoresha ibyuma hasi no hejuru hariya haruguru twabaga twagiraga aya mabati asanzwe aya mubona hano mu mbavu ariko tuje hano dukoresha aya mabati ahenze kandi akomeye usubizaho ayo twagiraga hariya haruguru tukiba hariya haruguru kanisa ryacu ryari kimwe cya kabiri kiringiri mubona turimo ariko twarikundaga gute kandi abantu bakamavuga ngo sayo nibagira kanisa rinini ariko cyari kimwe cya kabiri kiringiri mubona Mana iradufasha muri iyo minsi mikeya aba bakristo mubona nabo ba pasiteri bacu mwumva tuvuga barimo pasiteri William barimo pasiteri Ntigonza tutari kumwe uyu munsi wa none ndetse n'abandi bantu batandukanye baradufasha
turafatikanya baritanga batizigama hanyuma kanisa turarihagarika mu minsi mike ya turarikinga turarisakara dutangira kusengera natwe ahasakaye Bwana Yesu asifiwe iri ryo ntabwo ndi buritindeho iri ntabwo nditindaho cyane iki ni igisubiza abantu bose babona imana yashogoye muri envelope imana irashogora hari jambo umuvuga butumwa witwa Sara w'umunyarwanda kazi yigeze kutubwira mu 2000 ngira ngo na kabiri nimba tari na rimwe dutuye Bujumbura yaje mwivuga butumwa mubabare wenda ari naho soreza kugira ngo tuse no mu bindi uko amashimwe ubuhamya bugufi nubwo ngubwo ubundi buzaba buri muri ico gikorwa narimba bwi aratubwira ngo hari gihe musenga ngo imana igasa naho itari kubumva ngo rimwe na rimwe mukabona nkaho iri gutinza igisubizo cyane ngo kandi niko bimeze ariko aravuga ngo ya ikintu ngo imana yamubwiye evangeliste ngo imana yaramubwiye ngo iyitinze kugusubiza ngo izija kugusubiza ngo ikagerekaho n'indishiza kababara ntimubyumvishe neza cyane izigusubiza ikagusubiza birya wasengeye hanyuma ngo ikintu imana itobasha kwihanganira ngo nukugerekaho indishiza kababara umubabaro wagise ikisi titsinzi kikibanza twagaza dusengera nikiri yashari haruguru twagaza twinginga imana ngo niduhereza hagutse niduhereza natwe hatekanye imana nitugabire natwe ibiterane bantu b'imana twari dusigaranye amateranero ya ninga mu gitondo gusa nayo bigeze kuyaduteriramo amabanda arinjira mu ikanisa atangira gukubita abantu kugeza igihe twirwandaho ivuka mu ikanisa twigano iravuka mu ikanisa barahaguruka bafatamwo bane nuko turafata natwe tubashikiriza abashinzwe kubahana kubera kuko bari batangiye gukubita tukabona kuko bobagirira nabi mwumve kandi niyinga mu gitondo n'ukuvuga ngo twari twatewe mu buryo bwose bushoboka ndashoje twarabatumiye ngo muze mufatikanye natwe gushima imana kuri izi ndishi zakababara imana yadukomoreye mwababaranye natwe ndabizi abenshi muri mwebwe ico gihe twari tubana mu ikanisa Imana zigenda yagura ukuntu ugasanga bamwe bari muri iri abandi bari muri iri kandi ni amahoro ya Yesu tugakomeza umurimo w'Imana ariko muza umubabaro muza amarira muza agahinda nzambwira abantu bagenzi banje kandi nabahamye habe na pasiteri niko uko ni ukuri nubu turacumva nk'imodoka tutari tuzi kwije yari nko mu kagoroba haza nk'imodoka ihayisuma cyane hari ukumva ko akarabyo kagira gutya siko uko ni ukuri ukamuvuga ngo cyo niki kandi kubera uburyo nta modoka yari ikihaparikira ubusa itaje kudufata itaje kutugirira nabi turashimira imana rero yadushize ahagutse ndabakumbuza icyo kintu kirimo gitegurwa kugira ngo muzabashe kucumva neza kirimo detaye nyinshi z'iby'imana yakoze kirimo abakristo batangije umubare wabo uburyo bagiye biyongereka abavutse abubatse ingo zabo ico gihe barabasingo ababatijwe barabana batarabatizwa abakijijwe muri imyaka 7 ab'imana yahamagaye kuko harawe hamagaye abo ngabo badutegerereje mu bwami bw'Imana ibyo byose muzabyumva muri ico kindi gikurikiraho kaba rero bene data mu izina ry'itorero rya Zion Temple ya hano muri Kenya mu izina rya bene data duhagararanye izina ry'abandi bene data benshi bataraha imana ya Israheli yumve kuko tuyishimiye yumve kuko tuyigarurira icubahiro kuba natwe dusigaye dutarama tukavamo n'igihe dushakiye kuba natwe dusigaye duterana iminsi yose dushakiye kuba natwe dusigaye dukora imirimo yose twumva twokorera mu ikanisa kandi tukumva nta kibazo bidutwaye imana ya Israheli ihabwa icubahiro imana ya Israheli ihabwa icubahiro turubaka niba mwabonye ahangaha uko abababona hano imbere wenda ko baragira ngo niko hose hameze ni agace gatoya ariko turagashimira imana aho bigeze turimo turategatinga kuko tuzoje kugeza wenda byibura kuri pasaka imana yatugiriye neza twagutse tugeze nk'iriya hirya abantu baza kwishimana natwe no gufatikanya natwe barabikora ndababwira gusa kuri utu tuntu istade tugezeho ni turimo twari ko tugura ku bintu bijanye n'amametero kare cyangwa siko ya mita kubamenyere izo ndimi amashiringi 1000 kugira ngo kabe kaje kanatugereho hano utungu mubona uko kero kabukoze metero kare kandi metero kare ntimugire ni akantu gatoya ntabwo ari akantu gatoya hoja muhabe n'intebe wenda nkazinga
hazibiri ibyo bene data mu byukuri bafatikanya natwe mu mashimwe imana ize kubashoboza ico mushobora mu gikore mu gipe ese biteye isoni umuntu abivuze gutyo ko muri bako ko mutaba mubikoze neza imana ibahera umugisha sinzi uwagira ico yunganira kandi nibisaba byarangiye turaza gupfuka mahano kubwo impamvu yo guhesha imana icubahiro nitumara tuze gusaba umushitsi wacu umubyeyi wacu aze guhagarara hano afata indangururamajwi ushimira imana namwe mwese abandi baraho ukenera gupfukama afatikanije natwe apfukame kandi ukenera guhaguruka nawe ahaguruke ariko ugire geste imwe ukora kugira ngo twereke imana iyo reconnaissance ko hari icyo imana yakoze ku buzima bwacu cyangwa se ku buzima bw'itorero kugira ngo ngahe reka dupfukame hanyuma muzengu ino urabanza ubwire icyo uvuga nimwihanganega nimwihangane Hallelujah. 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 Yes, na shimwe. Mbere kusenga kuweza kuvuga kajambo gatoya. Mbere na pate ngo ndabahuka gatoya gusenga imiriti ngani. N'ubu rero ngiza amahirwe go wampaye nari nabiretse ariko go wampaye umwanya wo guhaguruka. Wampaye umwanya reka mvuge sintinda. Nashimiye Imana kuba nageze hano banasifiwe nari mfite urugenzi maranye iminsi ariko hanyuma za kuruteguza nyine ko nzoza ejo ku wa mbere mva mu rugo nako mva hariya nyine Kigali mfata indege ngashyikano ku wa mbere isaa zibiri nari nafashe indege isaa zibiri zana akazi rimwe habaye nko ku munsi wa gatatu numva amakuru nyine avuga ngo sinzi ndango nimba ari nyihasha wavuganye n'umuntu umwana wacu wenda duturanye aramubwira ngo ubwo dufite igitekerezo cyo kuza twari kuza mbere y'igihe kuko bafite igiterane nanone tukazagisangira mbyumvise nga ndavuga nti iyo babitumenyesha mbere y'igihe ku wa gatatu kuvuga ngo duse duhindure tike indege ntibitworoheye ariko ngo habe mu mwanya pasiteri nawe arasubira abyungamo aravuga ati nyabuna mugerageze guhindura ntibinaniranye ariko muzoze dusangire uwo mugisha w'ijambo ry'imana abavuga batumwa twatumiye n'umunezero w'igiterano tuzaba dufite mikora nkamigeze ngo reka tugerageze guhindura kujya guhinduza ngo duhinduze biratworohera baratwemera bati hari umwanya ariko n'uwisaza irindwi za nijoro twumva bigoye ariko tuvugana n'abari hano bati nta kibazo mwogorwa no kuza ariko twebwe kuza kubatega biratworoheye turabyemeza turaza aho nari hariya I Kigali niho naraye wanjye ni Butare iriya hirya turaza tumaze gushyika nyine ibintu bitugendera neza nubwo twashe ijoro kuva ijoro rye kuva ejo mu mugoroba kugeza n'ubu ntabwo turaba nk'abantu umusaya ntabwo turawurambika na gatoya twavuye yani saa zine tugera hariya turicara tugeze saa zirindwi tuzagwaka n'igice tugenda duhura n'ibicu bihaye bigenda bigira amasiriko turara turashyika twashyira n'ejo none mu gitondo amahirwe twagize nashimye imana yadufashe tukaza nashimye pasiteri watubwiye ngo tuze dusangire ibyishimo by'ijambo ry'imana nsanze hariho impamvu nini yatumaga biba kwarukira ngo ngabane kuri uyu mugisha uyu muvugabutumwa wanyu twarukanye kera atameze uko ameze nashimye imana iyani kereke tutari kumwe ariko nashimye imana ni ukuri sinari nzi uwo ari we uzaza kuvuga ubutumwa ariko mbibonye nshimye imana agize neza bwana asifiwe haleluya bene data ndagushimiye nshimye n'imana yaguhaye uwo muhamagaro ni ukuri imana iguha umugisha ijambo rya kabiri ndashimira imana twaraganiye hariya ejo bundi duhatuvuga iby'intambara z'iwacu mu ntambara z'iwacu tumaze gushyika turavuga ngo nta kibi kiza ngo kibure ikiza gitanga ntabyo izi ntambara zarabaye abantu barapfa abanyutunguranyagwa ariko abantu babonana n'abo batari kubonana abantu babona n'abo bupfuye batabonanye ariko barabonana
ijambo rya kabiri urusengero rwanyu turi mu hano nabaye muri ruya rwaharuguru nyine mu kwezi kw'icyenda muri 2019 rwa rusengero rwiza baravuga ko ari rwiza ariko nsano nsanga kurya bavuze nyine ngo imana izitanga igisubizo ikongeraho n'icyiza akababa uriya muntu sinzi nimba hari ukuntu bisaba bavuga ejo hari umuntu ngo bavuze ngo iya buriya muntu umwe mushakiye akabindi ibihembo reka ndeka akabindi k'isoko iyo aba umwe mushakiye ibihembo wabakuye hariya kugira ngo abaheze hagutse imana yagise neza tuyihereze icyubahiro haleluya haleluya shimye imana ko mbonye urusengero rungana rutyo ijambo rya kabiri rya gatatu nshimye imana mu 2024 sinzi navuze hariya i Burundi aho twari turi nshima imana ko yatugiriye neza imana yaduhaye umuhamagaro tukiri abasore batoya turayikorera kugeza nanone turacyari tuyikorera ariko tugeze mu zabukuru imana ibona kuko tutosaza itadusigiye wundi yaravuze dawudi ngo agize ngo arubakira imana itorero ngo iramuhakana yavuga ati umwana uzakomoka muri wewe n'uzanubakira itorero nshima imana bibiri zivuga twavuze iryo jambo uwo munsi nava ngo nta munezero utuyu ngo kumva kumenya amakuru kuko ngo abana bawe bahe bagenda mu kuri bwana sifiwe hari abantu benshi nubwo ntabazi ariko hari abo twabwiye ubutumwa abantu bavuye muri biriya bihugu by'iwacu twatanga umurimo w'imana imyaka ya kera abapasitori bakiri nk'abangahe bene bimbarwa abana bacu twabatije mu mazi barakora ubu ni ba bishopi n'abapasiteri bakomeye bavuga ijambo ry'imana nimba njyewe aba batarahinduwe n'uko navuze bahinduwe n'uko uwo nahinduye nawe yabahinduye bwana sifiwe kugira ngo ngere hano nsange mufite itanu ringana rityo uyu namwitaga nk'umwana ariko rero yabaye umugabo aransimbuye njyewe umugabo sindi kujya yohana yavugaga ngo uriya akwiye gushyirwa he njyewe nkwiye guca bugufi uriya agashyirwa hejuru aho niho bigeze ariko kuja makeya ntarondorwa nshimye imana kuko yabagiriye neza nubwo bariya bakoze bikojeje ubusa ariko kwari kugira ngo babageze ku byiza birutse by'umwari murimo nshimye imana reka dusenge rero mwami imana yacu mu izina rya yesu turi imbere yawe muri uyu mwanya wa nimunsi twatuje indimi zacu tuvuga amashimwe imirimo ikomeye wakoze duhagaze imbere y'ubwoko bwawe mwami kugira ngo tugeze amashimwe imirimo ikomeye wakoze iyo umwana w'undi atarondora bibiri ivuga ngo bimenywa n'abakuzi ntibakura kumenya n'imirimo wakoze kuba turi muri uyu munsi muri ino teraniro rya hano hamwe n'aba bagaragu bawe abagiye inama abaraye ku mafi ababigorewe iminsi bakabikwingingira nawe ukabyemera ukabafasha ukabikora bakaba bari mu rusengero rungana n'uru bakaba bafite abayoboke bangana n'aba bakaba bahagaze imbere y'imana bahe babwirwa amagambo yawe mwami muri urusengero wabahaye turagusabye mwami nyir'ijuru ukomeze ubane nabo ukomeze ubiteho ukomeze ugazire imbago zabo ukomeze ubungure cyane mwami itara ryawe ryunguke kukumenya ryunguke kumenya imbaraga zawe bishimira muri wowe mwami yesu kandi banezerwe n'uko nawe uri muri bo tugwanye icyubahiro mwami yesu twatuje n'ibi tuvuga amashimwe ibyo wakoze ntawabirondora ni byinshi cyane kandi ni byiza kandi twizeye kuko uracyafite umugambi mwiza kuri bo uracyabateganije byiza mwami yesu igihe kigeze kirageze mu basore neza wabageneye mwami imbaraga zawe ziyerekane mu itorero ukuboko kwawe kugaragare mwami ibikorwa byabo bigazuke ubutumwa bugere hirya no hino bariya batarakumenya mwami bakumenye mu ijambo rishyire mu kanwa kawe mu izina rya yesu abazaza muri ino torero niko wabwiye salomo umugaragu wawe ngo bazaterana bagusaba umwumve uri mu buturo bw'ijuru kandi ngo babare igicumuro ngo bakirize n'igihugu cyabo gaze uri torero mwami
zan umwuka wera ayobora rino torero zan imbaraga zawe ziba muri rino torero abantu bakumenya bagukunda bagukurikire kandi bagukorere bishimire ku munsi mwazagororerwa ibihwanye n'ibyo bakoze urakoze mwami yesu kubana natwe muri kino giterane imigambi iri imbere turizera kuko uzayisohoza ibyiza byose wagennye uzabyuzuze mu mwanya wabyo urakoze kubana natwe muri rino terane ry'uyu munsi komeza ubane natwe mu mirimo igiye gukorwa ijambo ryawe rigiye kuganirwa rigira icyo ryemerera abaryumva abavuga mwami imana yacu ubagire neza ubasigire amavuta kugira ngo babashe kuvuga babwirizwa n'ijambo ry'imana abaryumva bagira ibyishimo yubaka ubuzima bwabo ihindura imibereho yabo izana ubushyutse abantu bose bakizwe kandi bamenya imana urakoze mwami yesu kutwumva urakoze mwami yesu kutwemerera twizeye kubyumvikana imana data ibyo dusenze mu izina rya yesu mwami amen.